kugira ibyo wangira umuntu mukundana n'ikibazo batubwire mu byumva gute ariko ubundi ahubwo ugira imana abona umuntu mu umwereka defoza yego byagukundira kugira icyo uzikoraho ukagikora bitagukundira it's okay yeah hanyuma rero iyo hajemo kubikwangira byo ubwo ubutangiye gusezerera ku rukundo nimba ari defo umuntu akwangira ha ubwo etape yo kuzanga yarabanje akurikiyeho etape yo kuzikwangira ariko icyo twifuza muri ruganze si icyo oya niyo mpamvu tujya tuvuga ngo abantu baratandukanye yes hi Rwanda umeze bon umeze neza yes umeze bon I'm fine. Utibura tena neza? I'm good. Ari bya biri bya. Oya. Ega twizere ko nabakunzi ba Ruganze TV show nabo bamerewe neza cyane. Yeah, twizere ko bameze neza. Narwaye gripe, ijwi ryanjye ngira ngo bari kubyumva ko ritameze neza ukuntu. Ubundi bya magi. Ashwi. Bagise shaho. Views zarabuze ngo turebe ko umuzungu ari cyo atunagiraho. Yeah. Oh ne amagi wapi? Amagi sarwanya gripe. Ya ngatumejwe yongoroka yego ntacyo ariko ikingenze nuko buri umuntu uriya kurwara biri normal ahubwo gucika intege mu buzima nibyo bibi kurwara umuntu akitakariza ikizere nibyo bibi naho ubundi kurwara bibaho iyo umuntu arwaye akiyakira ko ashobora kumera neza biba bibaye ni nabyo tuba tubifuriza tunababashishikariza ni nayo mpamvu dutegura ibi biganiro none hari igihe urwara rero kaniheba eh ubundi byo nibyo bya fake yana arwaye mbangira ngo mwisaha imende apfa ari y'umuntu arwara ku akitakariza ikizere cyo uba mbese izwi urwara ukibagirwa nahuri eh cyo bita kuremba undi hari ukurwara abaho no kuremba ukumva amajwi y'abantu ariko kumva ntabyo uzi nyine tu kanoga uranoga uga yeah hano kuri M250 TV impamvu dutegura bino biganiro akenshi bifite intego yo kwigisha abantu kwirinda cyangwa se gukomera mu bibazo cyangwa se no gukira igihe abantu bamaze kugera mu bibazo ibibazo rero bishobora kuba uburwayi bishobora kuba ubukene bishobora kuba amakimbirane bishobora kuba ibintu bigiye bitandukanye hari mbere yo kugera muri ibyo bibazo hari mu gihe uri muri ibyo bibazo hari no kugera na nyuma ibyo rero nibyo twibandaho cyane cyane hano kuri M250 TV yes, tubahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu Ruganze TV show. No munsi tugiye kuganira kuri topic nziza cyane. Mushobora kuza kwishimira. Hanyuma mujye mwibuka no kwishimira mukanabigaragaza. Iyo wishimiye ikintu ugakora kuri like, Twitter tubibona ko ibintu twateguye burya birimo biri makunyu. Hanyuma tugiye kuganira kuki uno munsi. Ya, hano hari ingingo igira iti. Ese kugira ibyo wangira uwo mukundana ni ikibazo. Kugira ibyo umwangira? Yes. Ah, ikibazo gikomeye. Kugira ibyo wangira umuntu mukundana ni ikibazo. Batubwire mu byumva gute? Iyo topic ikikomeye. Mutubwire. Hari umuntu watangiye kwangira umuntu ibintu runaka. But for me. Ni ikibazo nyine. Kuko hari ibintu umwangira kandi uramukunda. Ko ntago ari ikibazo. Aromono se w'umuziranenge ubaho none se niba mukundana hakaba hajemo ibintu byo kwangirana urumva nta kibazo kirimo nyine ubundi mu buzima umuntu agira ibyiza n'ibibi yes buriya cyaba ari ikibazo ibintu mwangira ubaye ari ukumuhohotera umubeshyera ngewe ndumva ku giti cyanjye n'abandi baraza kutubwira ibyo ari byo ku giti cyanjye ndumva umuntu kuba yagira ibintu runaka bamwangira rya tari ikibazo kuko nibya bindi bavuga yego urukundo ngo ni impumyi ngo biba bisaba kuwirengagiza ngo defo z'umuntu mbo ariko ubundi kugira ikintu wanga utishimira cyangwa se utakira ku muntu runaka mwaba mukundana cyane n'icuti isanzwe nyeka ko ari ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe baho mu buzima umuntu murakunda ariko nta buraka defo mudahurizaho kimwe nuko nawe hari ibintu nyine bimuje ariko abati no akabyakira yes hanyuma namwe muze kutubwira ukuntu mubyumva muze kutubwira ukuntu mubyumva gusa gye ikintu nandi mu mvuga umva ibi bikibazo
iyo kugira ikintu utishimiye ku muntu byo bibaho ni no kuba honete nyine ubonde mbaye mbona ko hari imyitwarire y'umuntu dukundana ntari kwishimira ndanabimubwira ko ati ibi bintu rwose ndabona bitaryoshye ya so ikibi nukubimwangira cyangwa se kubyanga ubundi context nziza nukubyanga ntubimwangire iyo ubimwangiye biba watangiye kumujajinga already wa wamwana uri muri process zo kumwanga context rero je uko byumva nuko nguko ikiza nukwanga ibintu ku muntu runaka aho kugyanga ubimwangire cyangwa ngombwa gahinduka cyangwa se nahinga hanyuma kuba hari ibintu bakwangaho reka tuye turetse process yo etape yo kubikwangira umenye ko hari ibintu umukunzi wawe atishimira kuri wowe abyitwara mu gute atishimira kuri nje ya nagerageza kubihindura bibaye bishoboka kuko buriya hari igihe ugira akadefu ukitwara ariko uyu munsi ariko n'ubundi ejo gasubira kwa kundi ari kumeze bikaba ngo bikaba byasaba ko nyina gutwara gutyo akakwakira gutyo etape ya mbere iyo tugeze mu bijyanye na psychology cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe buriya iyo umuntu hari defo umuntu aba yiziho hari n'izindi abandi bamubonaho izo uyiziho akenshi iyo n'abandi bazikubonaho ushobora kugira icyo utangira kuzikoraho nibyo nyine ushobora kugerageza uno munsi bikanga ariko ejo bikaba byakunda ikibazo rero kibe igihe utabyemera nimba hari defo runaka ubu unafite yego kemera ko nyine ntacyo zitwaye tu nyine ugahagarara ku bintu byawe aho rero niho biba byabaye ikibazo ariko ubundi ahubwo ugira imana abona umuntu umwereka defo yego byagukundira kugira icyo uzikoraho ukagikora bitagukundira it's okay hanyuma rero iyo hajemo kubikwangira byo ubwo utangiye gusezera ku rukundo nimba ari defu umuntu akwangira ubwo etape yo kuzanga yarabanje akurikiyeho etape yo kuzikwangira ariko icyo twifuza muri ruganze si icyo niyo mpamvu tujya tuvuga ngo abantu baratandukanye yes hey hari kuba wambwira ati fitu dufite utunutu ya nanjye nkabigiramo uruhare rimwe na rimwe nkabana na bizi kari bibi ariko nyine ari ibintu binyafekta noneho nkagerageza nyine kubihindura basi kugira ngo duhuze neza ukuri gushirira mu biganiro yego iyo mwicaye mukabiganiraho akenshi biranakemuka mbere yuko umuntu abikwangira hari umuntu ugira akadefu ko bari gushyanuka ukumva gushyanuka koko yumva nyine umuntu utangiye kumubwira ati nyamara ibintu nibi rwose wabigenje gutya na gutya nge ntabwo nyizerwa ngubwo ubwo ufite abari kugushuka ubwo nyine wabonye undi seriously tuza wumve nyine ibi hari kurega nawe wumve ko ufite aho bihurira n'ibyuzi iyo tari byo muricara ukabura uti ukuri kwanjye nuko ahubwo njye mbona umuntu w'isuna azamuka koko biba ari nabyo hari igihe nabyo aba ari defo hajya bajyanga gukingiriza nyine muhite mujya mukurakara ya makosa ntukomeze kuyatsimbara ahubwo noneho ujye mu mukoba muri kubwirana nabi ari kugira ngo aguwe nyine se nk'ukujijisha hari igihe nayo aba ari defo yego muri make tugana ku musozo ntujya wumva amakosa ye yego ni bibi kumva amakosa kuba umuntu yakubwira amakosa yawe ntacyo bitwaye yego mwicare umubwire gerageza nuko ushaka ibisubizo aya makosa ndayemera cyangwa se sinyemera kubera ko hanyuma ubundi iyo mwicaye mukabiganiraho ibyo ngibyo umuntu yanga kuri wowe mubishakira umuti hari igihe ubihindura cyangwa se nawe akabyakira byombi biba bishoboka hari igihe wabihindura bigakunda cyangwa nawe agatangira kubyakira iyo watangiye kwakira umuntu nawe aba yatangiye guhinduka ugasanga kubera ko wamwakiriye ikosa rigwa umuntu araribona buriya umuntu utekereza neza nawe yakoze ikosa arabimenya ko ari ikosa yakoze ikosa arabimenya ko ari ikosa
Hanyuma rero guys mwebwe mubyumva gute kugira ikintu wangira umuntu mukundana ni ikibazo kugira ikintu wanga ku muntu mukundana ni ikibazo twaje gusesengura dusanga ko kuri mwangira bwo byagiye muri byatangiye kuba bibi ahubwo kugira ibyo wanga ku muntu kugira ibyo utishimira kugira ibyo utanyurwa nabyo ku muntu mukundana nabyo bibaho nta nubwo ari n'ikibazo gusiyo byatangiye kuzamo kuri mwangiraho Divorce cha breakup. Divorce y'abantu bagiteretana ni breakup. Divorce ni yabashakanye. Yabashakanye. Gusa nago iki kigano tugikora kugira ngo mugeraho ngaho. Oya. Kinyaye. Kugira ngo ubwo mugarurire hafi amazi atari yarenga inkombe. Ibintu bitaragerwa ndabaga. Yes, guys, mwakoze kubana natwe hanyuma Miss Ruganze nawe wakoze cyane. Njyewe nk'ibisanzwe nange ndi muhire psychologist kugira ngo dukomeza kubana mu bigano bitandukanye yaba kino nkorana na Miss Ruganze Poetess cya Ruganze TV show hari n'ibindi bya Psychology for Better Life tugenda tubategurira tukababwira byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe hanyuma tukarushaho kugira ubuzima bwiza muri rusange Nabuta. Eka tubonane mu bundi biganiro kora subscribe kugira ngo tujye tujyana tunabana mu biganiro bitandukanye. Hanyuma niho bagiye gukora share, comment, like kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane.